Bahaye kaze mwese mukomeje kukena ibigano bya Bitin TV ku isaha isa 12 tariki 14 mutaramwa 2021 uyu ni umwanya tujye kubageza makuru mu Kinyarwanda namakuru aza kugaruka ku iyo mu Rwanda ndetse nayo hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndi kumwe na Irene Ismail kubanga bw'ibyuma ngewe nitwa Karira Kayihura. Dutangira namakuru yacu ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC mu Rwanda itangaza ko cyabonye frigo nshya zikaba zirengeje ubushobozi zisanzwe mu Rwanda ko zifite ubushobozi bwo gukonjesha hagati ya dogere 40 ndetse na 43 mu munsi ya zero. Ni frigo rero zigomba gukonjesha inkingo za COVID-19. Ni frigo eshanu zifite agaciro karenga miliyoni 50 z'amanyarwanda zikaba zije ziyongera ku zindi zihari zose zifashishwa mu kubika neza inkingo za COVID-19. Uretse izo frigo kandi zikaba zirahitwa imasoro mu mujyi wa Kigali hari kandi ibindi bikoresho bikoreshwa byabugenewe byafasha kugeza izo nkingo za COVID-19 mu ntara mu gihe zizaba zigiye guhabwa abaturage. RBC ikaba ivuga ko yiteguye kwakira inkingo za COVID-19 igihe cyose zizaba zigeze mu Rwanda. U Rwanda rukaba rwaramaze gutanga ubusabe bwarwo bw'inkingo za COVID-19 bikaba byitezwe ko muri Werurwe mwaka 2021 zizaba zabonetse. RBC kubona ibi byuma ngo bikonesha ari kimwe mu bikomeye biri mu myiteguro yo kwakira inkingo aho myiteguro kuri ubu ngo igeze ku kigero cya 95% rukingo rwa COVID-19 rugera mu Rwanda ruzaba rwiyongereye ku nkingo z'inyanya 12 zisanzwe zihari zirimo izihabwa abana ndetse n'abantu bakuru. Bamwe mu baturage mu murenge wa Ruramira bahagariwe n'uwitwa Tunezerwe Jean Pierre baravuga ko hari amafaranga bambuwe batarishyurwa n'umurenge. Bavuga ko bakoreye bacungira umutekano imashini zakoraga hashakishwaga imibiri y'abatutsi bazi Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 mu cyuzi cya Ruramira. Ubuyobozi bw'umurenge wa Ruramira buravuga ko bitarenze uku kwezi kwa mbere ngo abaturage bazabamaze kubona amafaranga yabo. Inkuru ya Yusuf ubona bagenda. Mu murenge wa Ruramira mu kagari ka Nkamba mu karere ka Kayonza hari amwe mu baturage bavuga ko umwaka ushize ubwo mu cyuzi cya Ruramira hashakishwaga imibiri y'abazi Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 bacungiraga umutekano imashini zahatunganyaga kugeza ubu bakavuga ko hari amafaranga batarishyurwa n'umurenge. Umwe muri aba baturage uhagarariye abandi batatu wemeye kuvugana na BTN TV witwa Tunezerwe Jean Pierre utuye mu mudugudu wa Gitega avuga ko we bamuhembye amezi abiri bakamwambura ukwezi kumwe abandi bo bakavuga ko kugeza amagingo yo batarahabwa n'igiceri cy'icumi. Umurenge waduhaye akazi kuri baraje kuharinda igihe bari barazanye imashini barigira ngo bakamye amazi bakuremo imibiri irangije tumaze gukora turategereza amafaranga ni isaha sindayabona ni umwaka ushize barimo kwikamya ubwo nari nakoze amezi atatu maze gukora amezi atatu kwezi kumwe dukorera 30 bampemberera amezi abiri ukundi kwezi n'isaha sindiye kubona kandi ibikorwa byabo byararangiye. N'undi nuko numvaga abayobozi bari babizi kandi nkaba naragiye no ku murenge kuyabaza ahubwo n'uwo mbajije nkabona arandingana nako ntabure waduhaga za buraderi tujya kwishyuza wamubaza ngo nawe ntaramenya ishweshwe uko rimeze. Tunezerwa akomeza avuga ko byamugizeho ingaruka zitandukanye amafaranga icyo yamfasha nk'ubu hari icyo nari bikenere kwikenuramo ariko sinikenuye bitewe n'uko aya mafaranga nayo yabuze kandi narayararaga ijoro nabyo nkumva barabyaranteye ihungabana mu mutwe kandi n'ibitotsi byaranyicaga ndarira amafaranga ntazanayabona. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruramira Bisangwa Emmanuel avuga ko bitarenze uku kwezi abaturage bari bamaze kwishyurwa. Abo bantu koko barakoze barendaga imashini zifashishwaga mu gushakisha imibiri y'abazize Jenoside yatawe muri baraje barakora ayo mezi bahembwa kuko icyo gikorwa twagifatanyagamo n'akarere kacu ka Kayonza ari nabo badufashaga bakatwoherereza ayo mafaranga tukabishyura. Ayo mezi abiri rero koko barayishyuwe uko kwezi nako twarakubasabiye ubu turategereje ko akarere nikamara kuyashyira kuri konti y'umurenge tuzahita tubishyura ideni rirazwi kandi turemera ko banakoze bazayahabwa. Ubwo reka tukorane n'akarere ibyo aribyo byose ntabwo byakagombye kurenza uku kwezi turakurikirana babe bayashyira kuri konti duhite tubishyura kuko kandi barakoze turabyemera. Mu gihe Tunezerwe Jean Pierre avuga ko we bamusigayemo ukwezi kumwe bagenzi be ngo ntibarishyurwa amezi atandatu ibyo basaba ko bahembwa mu maguru mashya. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Kayonza.
aracyara makuru ku buryo burambuye tujye kurikiza none mu karere ka Rubavu ha polisi y'u Rwanda ikora muri aka karere murenge wa Nyamyumba ku munsi wo kwa mbere tariki 12 mutarama 2021 yafashe iranze inosaba imyaka 37 ndetse na rwasa ubutari kariste w'imyaka 52 bafatwe rero mu kagari ka Rubona murenge wa Nyamyumba bamaze kwambura Habiyaremye Fabien amafaranga y'u Rwanda 20 bamushutse ko ari abayobozi muri polisi y'u Rwanda ko bazamufungura umuvandimwe ufungiye kuri station ya polisi ya Nyamyumba umuvugizi wa polisi mu ntara y'Irengerazuba chief inspector of police Bonaventure Twizere Karikizi yavuga ko rwasa ubutare yari we witeraga umuyobozi wa polisi muri station ya Nyamyumba ariko wabikora ari kumwe na Iranzi Nosasi IP Karikizi yagize ati bari abagabo bari bafite makuru ko Habiyaremye afite umuvandimwe ufungiye muri station ya Nyamyumba kubera gukubita no gukomeretsa umuturage bahise rero batangira kumuhamagara bamubwira ko nabaha amafaranga bazamufungura umuvandimwe kuko ngo hariho bayobora station ya polisi ya Nyamyumba CIP Karekezi yakomeza avuga ko Habiyaremye yabanje kohereza 10,000 barangambwira ko ari make yarongera heza ndi 10,000 ategeza ko umuntu ari kurwara heba tariki 8 mutarama muturage amaze gutanga amafaranga yategeje kumuvandimwe ari kurwara mu burani bwo yaje gutekereza ko hari abambuza ajya kuri station ya polisi ya Nyamyumba atanga amakuru ati twashyiriyeho dutangira perezida haza gufatwa iranzi na rwasa ubutari barabyemeye kuko twanarebye muri telefone dusangamo ubutumwa bagiye bandikira umuturage bamusaba amafaranga ndetse harimo n'izigaragaza uko hagiye ubuhereza umuvugizi wa polisi mu ntara y'Irengerazuba yakomeje agaya cyane abaturage ndetse n'abantu bagenda bitira polisi bagamije kwambura abaturage avuga ko usibye no kuba ibyo bakora ari cyaha baba barimo bano gusiga isura mbi polisi y'u Rwanda ikomeje yakangura abaturage kuba amaso bakirinda abantu bose bashuka cyane cyane babahamagara ku matelefoni babizeza ibitangaza kuko muri iki gihe ngo abambuzi babaye benshi yabafashwe bahise bakizwa urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB rukora muri station ya polisi y'Igisenyi kugira ngo hakorwe iperereza Hari abaturage kandi bo murenge wa Kayenzi muri Kamonyi bavuga ko bagorwa no kuba nta kora namahanga riba muri sako zabaho ngo bibagora kujya kubikuza amafaranga mu gihe baramutse bageze ku zindi sako byitandukanye ubuzi bw'isako nabwo bavuga ko ikibazo cyabo nta wundi bufasha bagikorotse ko uretse nabo kuba bakeneye ubuvugizi Celeste nta urishamo ko arakomeza Hari abaturage batuye mu murenge wa Kayenzi mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda basanzwe bizigamira bakabitse bakanabikuriza muri sako y'uyu murenge wa Kayenzi izwi ku izina rya sako Kayenzi irembo ry'ubukire abaturage nubwo bavuga ko sako imaze kubageza kuri byinshi bimwe mu byo bagarukaho bavuga ko bikomeje kubafasha mu kwiteza imbere ndetse no gusaba inguzanyo bakagira icyo bigezaho nyuma yuko badutangarije bariko bavuga ko imbogamizi zikiri nyinshi Urugero bagenda batanga nuko ngo ikibazo cy'ikoranabuhanga gikomeje kuba ingume muri sako bifuza ko ngo byibura ushobora kuva nk'ahangwa Kayenzi wagera I Kigali cyangwa se mu kindi gice runaka ukabajya kuri sako yaho ukabikuza nyuma y'ibibazo byose twavuganye na Kayiranga Bazire umuyobozi w'isako Kayenzi irembo ry'ubukire avugaho Nawe agaragaza ko izi ari imbogamizi gusa ngo ntako batagira bagaragaza iki kibazo nabo ngo bakeneye ubuvugizi mu buryo bw'imikorere kubera ko tudakorera mu ikoranabuhanga bituma bamwe mu bakiriya twakabaye tugira bataza kubakajya mu mabanki komersiale kubera tutari mu ikoranabuhanga bigatuma nk'abo baducika bakajya mu zindi banki kuko ageze ahandi atabasha kubikuza ya mafaranga yuko abishaka hari inzego zibishinzwe nizo twe duhora dutegereje ko bijya mu bikorwa batubwira ko babirimo kuko nk'ubu hari amasako pilote bamaze gukorera arimo akoresha ikoranabuhanga dutekereza ko natwe bizatugeraho iyo ni imbogamizi kuko hari igihe ushobora gukenera amafaranga wagifashe urugendo yenda akagushiriraho byaba byiza nyine sako nazo zibashije gukorana n'ikoranabuhanga aho uri ukabikuta ukabikuza ubwo bibaye byiza ikoranabuhanga rikiyongera naryo muri sako byaba byiza murenge sako ho birumvikana ikoranabuhanga ntabwo riragera hose nshobora nko kuva aha ngaha najya wenda nko mu murenge wa Rukoma byaba ngombwa ko ndatira amafaranga simbashe kuba nayabona bitewe n'uko ntakoranabuhanga si isako gusa bigaragaye ko abakoresha cyangwa se abayigana bahura n'ikibazo cy'imbogamizi cyo kuba wabugeza ahantu ushaka amafaranga uyakeneye mu buryo bwihutirwa ariko ukaba utabikuza ku yindi sako ugezeho nk'uko andi mabanki abikora bakifuza ko inzego zibishinzwe zakagombye kugira igikorwa kugira ngo bikemuke
Ikayenzi ni mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndi Selesena yurusha amaboko BTN TV. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Babyeyi, aha niho wari warifuje ku mwana wawe arererwa. Muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo, bigishwa ubumenyi butandukanye, kidagadura, bagasabana na bagenzi babo. Aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'Ikinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Isuku igaragarira buri wese mu kigo, mu byumba by'amashuri, mu bwiherero, bwaba ubw'abakobwa cyangwa ubw'abahungu, kandi byose byujuje ubuziranenge. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye. Muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho, kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marker. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab, aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye, bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Amasomo yashojwe, Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana. Nyandungu Great Lakes School Complex. Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi, andikisha umwana wawe imyanya igihari, yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza. Nyandungu Great Lakes School Complex riherere i Nyandungu ahazwi nko kwa Haji, hafi yo kuri 15. Bahinzi, iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro. Ni muri urwo rwego kampani ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose, harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Wuxomacromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho. Profit standard na mulitike musanzwe mumenyereye, umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat, imiti y'udusimba na ngongwa na Rufusprumetine na Boketi. Tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Urifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Yamasafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese.
tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0785595025, cyangwa se kuri 0783 283 2039. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Nao makuru avugwa hanze y'u Rwanda samweza mu gitondo ku masaha yo mu gihugu cya Uganda. Miliyoni 18 z'abatuye icyo gihugu bazindukiye amatora ya perezida, aho Yoweri Museveni umaze imyaka 35 ku butegetsi ashaka manda ya gatandatu. Kuri uyu munsi w'amatora y'umukuru w'igihugu muri Uganda hatangiye kugaragara ibibazo bica amarenga ko bizayavamo bishobora kuzavamo uruntu. Aho tumwe mu dusanduku tw'itorongo twatangiye kubura, NTV yatangaje ko kuri site y'itora rya Rushenyi here mu karere ka Ntungamo kari mu rengezo bwa Uganda, agasanduku k'itora kabuze n'igi korwa nyirizina kitararangira. Aya rero ngo na makuru yamejwe n'umuvugizi wa komisiyo y'amatora muri icyo gihugu Paul Bukenya, avuga ko byamenyekanye bakaba basabye inzego zibishinzwe kubikurikirana. Yagize ati icyo kibazo twakimenyeshejwe uturi gukurikirana ubuyobozi w'iyo site. Yakomeje avuga ko urwego rwa polisi ariko rugiye gukurikirana iby'icyo kibazo ako gasanduka kagarurwa, ndetse hakarebwa uburyo bwakoreshwa kuburyo abaturage kuri iyo site bakomeza gutora. Icyakora Bukenya byise amahirwe make kuko hari ikibazo kitari kitezwe cyabangamiye amatora. Amatora ari kuba ari muri Uganda kuri uyu wa kane tariki 14 Mutarama, hanzwe amaso n'abatari bake ku birihangana rikomeye hagati ya Perezida Museveni imyaka 36 ushaka manda ya gatatu, na Bobi Wine yarusha hafi cya kabiri cy'imyaka kuko afite imyaka 39 ushaka kuzana impinduka mu miyoborere y'icyo gihugu. Inzobere mu bya politike zakunze kugaragaza impungenge ko aya matora ashobora kutazama umucyo ndetse agateza imvururu hashingiye ukuntu bashyigikiye Bobi Wine bakunze kwibasirwa n'inzego z'umutekano mu bitandukanye, bamwe bakanasiga ubuzima. Amatora yabaye mu gica n'igica n'icuraburindi isesuye kubera ko internet yamaze gufungwa muri iki gihugu. Bamwe mu bakandida rero abenshi bazi babiri, ariko mu by'ukuri abarimo bari amaze umwanya president 12. Harimo ni 11, harimo Yoweri Museveni wa National Resistance Movement, Bobi Wine wa National Unity Platform, harimo John Katumba wigenga, Wilik Mayambara na we n'umukanda wigenga, Fred Mwesigye n'umukanda wigenga, Henry Tumukunde n'umukanda wigenga, harimo Joseph Kabureta n'umukanda wigenga, harimo Nancy Karembe n'umugore na we n'umukanda wigenga, harimo Patrick Oboy Amuriati wa Forum for Democratic Change, ndetse na Mugisha Muntu Alliance for National Transformation, ndetse na Norbert Mao wa Democratic Party. Naho igihugu cy'Ubushinwa ko 19 yatangiremo kuri uyu wa 14 Mutarama, inzego z'ubuzima zatangaje ko hari umuntu wahitanwe na COVID-19 mu gihe hashize amezi 8 nta mpfu nshya z'iki cyorezo ziboneka muri iki gihugu, dore ko umuntu waherukaga kwicwa na COVID-19 yari tariki 17 kwezi kwa gatanu. Iyi nkuru ikaba ihuranye n'abashakashatsi b'ishami ry'umuryango w'Abibumbye ryita ku buzima w'imesi bamaze kugera mu gihugu cy'Ubushinwa gushakisha inkomoko ya coronavirus. Ese byaba ari uruhurane cyangwa se Abashinwa haba hari ibyo mbere badukingaga ku mibare y'abahitanwa n'icyo kibazo? Nanjye ibyo simbiza. Abashakashatsi rero feri ya mbere bakaba barayifatiye mu ntara ya Hubei mu mujyi wa Wuhan, aho byose byatangiriye ubushakashatsi bukabahuza amaraga ati by'umweru ngo 56. Umwe muri abashakashatsi yitwa Fabian Lenderti yabwiye ibiro ntaramakuru bya France AFP ko bagiye gushaka hasi hejuru aho coronavirus yabaraturutse, gusa yirinze kuvuga niba no gushyira hanze nyirabayazana birimo. Nyuma y'igihe nta bantu benshi bandura COVID-19 mu Bushinwa, kuri ubu icyorezo gisa n'icyatangiye kongera ubukana cyane cyane mu ntara ngo ya Heilongjiang ihana imbibi n'u Burusiya kubera ubwiyongere bw'ubwandure bwa COVID-19 muri iyi ntara. Leta yafashe icyemezo cy'uko ntawe uyituye yemerewe kwirenga, ndetse abo mu mujyi wa Suiha bashyizwe muri gahunda ya kuma mu rugo.
Abagize inteko nshinga amategeko umutwe w'abadepite muri Leta Zunze za Amerika batoye icyemezo cyo gutakariza icyizere perezida w'igihugu Donald Trump, umushinja kuba nyirabayazana w'imyigaragambyo yibasiye inyubako bakoreramo izwi nka Capitol. Ubwo haturwaga umwanzuro wo gutakariza icyizere Trump, abadepite icumi bo mu ishyaka rye ry'abarepublikani biyunze ku bagenzi babo b'abademokrati bagutora ku majwi 332. Kuri ubu hategerejwe umwanzuro wose nizafata kuri iki cyemezo. Abadepite rero batuye umwanzuro wo gutakaza Trump icyizere nyuma y'uko bamaze kumuhamya uruhare mu myigaragambyo yibasiye ingoro y'inteko ishinga amategeko mu ntangiriro z'uku kwezi. Abadepite bavuze ko ijambo Trump yavugiye hanze ya White House kuri wa gatatu Mutarama ari byo ariryo ryabaye intandaro y'imyigaragambyo yabaye kuri uwo munsi. Mu ijambo Trump yasabye abamushyigikiye gukoresha inzira y'amahoro no gukunda igihugu kugira ngo amajwi yabo yumvikane. Yanasabye kandi kurwanya bikomeye ibyavuye amatora kuko yibwe. Nyuma y'iri jambo nibwo bashyigikiye Trump buri minsi itandatu ngo ahekanye ububasha na Joe Biden bigabije ahakora inteko ishinga amategeko nkazwi nka Capitol. Ubwo yari mu bikorwa byo kwemeza intsinzi ya Joe Biden. Nyuma yo gusuzuma byose, abadepite batoreye icyemezo cyo kumutakariza icyizere kuko ngo ibikorwa bye byagaragaje isura mbi kuri demokarasi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuba rero abasenateri batoreye uyu mwanzuro Trump yaramaze gusoza mandi n'ubundi bizamugira ingaruka kuko ngo bizamubuza kongera kwiyamamaza amatora y'umwaka 2024 kugira ngo yuze manda ze ebyiri yemererwa n'itegeko nshinga. Ibi hanini nabyo bigambiriwe kugira ngo akumirwe kutazigera yongera kwiyamamaza na rimwe, dore ko yari afite n'abayokwiye batari bake. Ubwo iki gikorwa cyabaga abasirikare bagera ku 20 bari baryamye amajanja biteguye gukora akazi igihe cyose havuka ibibazo. Nanone andi makuru ni mukanya ku isaha y'isaa 3 z'umugoroba na Iradukunda Eliane. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro BTN TV bikomeje kubategurira.